dore nafite inshuti yanjye irambwira ati Damo ndashaka ko uza kumperekeza i Nyamirambo kubera ko n'ubundi nari mfite gahunda yo kujya i Nyamirambo uwo munsi. Nari mfite gahunda yo kujya muri studio yanjye yitwa Unlimited nakoreraga muri Click. Icyo gihe mvuga ati ndagenda wenda sinde ubure support. Icyo rero nambwira gukoropa ndakoropa ariko ankorere track. Nyamirambo anjyana ahantu bita mu Rwampara turicara turafata itabi risanzwe iri ngiri ry'intore arikuramo buriya tabi ririmo imbere agafu. Ariko njye nabibonye ko ari gushyiramo agafu ari kurangiza kuko nabonye ko ari agafu ari kujugunya agashashi. Agashashi nkitegereje mbona kari karimo nk'agafu sinabyitaho cyane. Ntabwo ugeze ubyitaho. Arambwira ati okay iri tabi rifite amategeko. Urakuramo imyotsi ibiri umpereze nanjye nkuremo ibiri gutyo gutyo kabisa. Nukura niwangiza umwotsi nimbona hari umwotsi ugucitse nari guza 5,000 wowe urampa 10. Yo what up big boys and young girls nizere ko ahantu hose muri mumeze fresh mukomeje gushima Imana nk'ibisanzwe. Kuri kamera za Afro Tricks Media tuhafite umuvandimwe busa big boy meze neza. Meze neza byatari good. Abantu tugusanze ahangaha Ivana witurije meze fresh byatari so watangiye twibwira dore njema n'agahinda mfite kenshi ku mutima gituma mama njye nuzuye inguma n'ikinyuma nakubitsemo kuva ndi umwana nabwiwe kera sinumva utabwisye bitubomera inama zawe ndatupa datawe sinavuga byinshi nabwiwe ibyinshi nibyo napinze yewe nishuka ko ndenze byahebyo kajya ko nahahuriye n'imbwa yiruka guhiga cash mbivamo ntagira amahitamo ingeso mbari zombamo umuryango wanjye uranyangaye baba n'inyanga mami I'm sorry ndibuka nkiri muto ndigisekera mwanzi nujuje abakunzi abanzi n'abatanzi dreams zanjye ari insinzi none ubu ndatsinzwe maboko yo ndamanitse inzira mbi nabujijwe ibyo byose ndabyanze. Nitwa Damu. Amazina y'ababyeyi ni Mutabazi Nuhu Adam. Amazina y'ubuhanzi ni Damu OG. Damu kunumva ugifite ya hip hop y'umwimerere bro. Yes. Hip hop y'umwimerere buriya rap buriya ni injyana abantu benshi badakunda kwisangamo ariko buriya ni injyana igira message ubutumwa igenera abantu benshi batandukanye buri muntu wese isangamo umuto umukuru None se hip hop ni igiki cyaguteye kuririmba hip hop? Hip hop ikintu cyanteye kuyiririmba nararebye mbona ntago naririmba afrobeat sinaririmba R&B sinaririmba nayo madanso mbona ahubwo hip hop niyo njyana nisangamo mbona niyo nzajya nshishamo ubutumwa bwanjye abantu bikaborohera kubwumva. So abantu baririmba hip hop ngo ni abantu babaswe n'ibiyobyabwenge. Ese ubona biterwa n'iki? Impamvu ngewe uko mbibona ababyeyi benshi bakunda kudaha icyizere abana babo. Yakumva ko agiye mu njyana ya rap akumva ko agomba kuba ari mu biyobyabwenge ariko ntago ari ko biri. Ntago ari bose, hari ababikoresha bahari ariko hari n'abaririmba barapa benshi badakoresha ibyo bintu. Urebyeho gatoya natangiye music yanjye 2009 ndumva ntibeshye gato nigaga mwaka wa 6 primaire. Itsinda ryaje mu Rwanda rya hip hop ndumva ari itsinda rya Tough Gang. Kiragiye nanjye nari ndi muri music indirimbo ya mbere nakoze yitwaga Gasaraba
nagiraga kenshi n'ibiganiro na bariya baraperi, studio kenshi bakoreragamo, nanjye nakundaga kugenda nkisangamo. Ni studio ya Ama G The Black yitwaga Black Gang Studio. Kiriya gihe rero nanjye nari ndi muri music, ariko kubera kubura support, kubera kubura umuntu uzamura impano yawe, impano yanjye ikagenda n'ubundi itamovinga, ntikore move. Nyuma yaho nibwo nagiye kuzajya mbona Tuff Gang by Tuff Gang kora kwicuma, kora injyana nyinshi zigiye zitandukanye. Nanjye ubwo nari ndi hafi aho ngaho, nyine nabyita nko kuba mu gikari. Tunarahejwe kubera nta support, kubera nta mafaranga. ese buriya Tuff Gang yazamutse kuko yabonye support buriya Tuff Gang nakubwira ko support yari ihari, kuko nimba barageraga muri Black Gang bakinjira nk'abisanga, abajya muri salo yabo, ntabwo ariko nanjye ninjiraga. Tunabanzaga kugigiza, agigiza kugira ngo ndebe ko ngera muri studio. Ukagigiza Ama G. Bruce Melody akiri producer. Yitwaga Brice. Inde? Bruce Melody yitwaga Brice. Yitwaga Brice. Producer Brice. Producer Brice. Ko yitwaga, harimo na piano. Icyo gihe piano niwe wari urimo mu producer mukuru. Ubwo rero byansabaga kugigiza Ama G, story nyinshi, nkamwe akatangira kugenda nyiyumvamo. Track ya mbere barayikora, support ya mbere ubwo nari nyibonye, studio za kwimuka iragenda, nangira kuzangenda mu yandi ma studio, gusa ntabwo biba byoroshye. Ibyo ni ibintu byumvikana. So Tuff Gang iravutse, yivukiye muri uvuze ko ari muri Black Gang Studio. Black Gang Studio Ama G The Black. Ese iyo ubonye ubukano kanya, imyaka ishize ni myinshi, Ama G The Black yari afite studio, bivuze ngo yari afite studio abaraperi bayiciyemo, urabazi. Muri kino gihugu iryo tsinda ni itsinda ryakoze cyane muri iki gihugu, ryubaka izina, akitsinda ukabona ryarasenyutse. Ariko ahanini amakuru agenda hanze n'amakuru dusanga ku mihanda ni uko icyatumye wenda iryo tsinda, kimwe mu byatumye iryo tsinda wenda risa nk'irisenyuka ritumvikana, harimo ibiyobyabwenge. Ese nta biyobyabwenge wigeze ukoresha wowe? Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Njyewe ubundi ukuntu nteye mvugisha ukuri. Yego, kuri guca muziko ni gushya kabisa. Ubwiza ukuri ukankunda cyangwa ukanyanga. Drugs narazikoresheje. Kugeza right now ndacyazikoresha. Ntabwo ari ibintu byiza byo kwirata ibigwi, ni ibintu bibabaje, ariko icyo nzi cyo ni uko iyo uvuze uburwayi bwawe, muganga biramworohera kugira ngo abone aho ahera kuvura. Mbere yo kutubwira urugendo rwawe rwo gukoresha drugs, hari icyo twita influence. Hari icyabiteye kuba wenda wakoresha ibyo biyobyabwenge, ndetse n'icyatumye wenda ukora n'iyo njyana. Ese ninde muntu wa mbere ko dufata urugendo rwawe rwo gukoresha ibiyobyabwenge, ninde muntu wa mbere na mbere 2009 wagufasha akaboko akakujyana muri studio? Umuntu wa mbere wamfashe akaboko akanjyana muri studio nshimira cyane, ni sister wanjye. Yanjyanye muri studio yitwaga, ntabwo nibuka izina ryayo, nari nkiri na muto, gusa yakoreragamo producer bita Justin, koreraga i Remera munsi ya Alpha Palace. Sister amfata akaboko arambwira ati, numvishe uririmba, uri umuraperi mwiza, tunagenda ngiye nkakwishyurira one song ukayisohora, nkagira icyo ngufasha umuvandimwe wawe. Niyo support ya mbere nabonye nshimira n'ubu ntazibagirwa mu buzima bwanjye, ko umuntu yangiriye neza ndabizirikana kandi mpora mbyibuka igihe cyose. So nyuma yaho akujyanye muri studio kuri uwo producer Justin, producer witwa Justin. Murakoze. Wisanze ute muri Black Gang? Uburyo nisanze muri Black Gang,
kuko urumva ko sister wawe yakujyanye mu buryo bwiza buri proper Yeah. so wisanze ute muri Black Gang rero Black Gang uburyo nayisanzemo nari mfite umushuti wanjye witwaga Dando nawe yari umuraperi akajya yumva uburyo nanjye ndirimba ndi umurapa akumva lyrics zanjye biramushimisha aza kumbwira ati ariko Damu twaza gutembera nkakwereka ahantu tujya tunabizi haza ahantu njyanye nza kwisanga muri Black Gang nasanzemo piano na boss we Ama-G The Black turaganira mbabwira ko ndi umuraperi mbaha akapela bamasapoti barambwira ati ni byiza uririmba neza wandika neza icyo tugomba kugufasha nta kindi wowe uzajya uza kuri studio buri munsi buri munsi ubwo wari utuye hehe urumva ni task nari ntuye hano nari ntuye muri Kimironko urumva kuva Kimironko ujya Kanombe mu Kajagari harimo urugendo nta transport nta cyo kurya ndibuze kubona lunch sindi buze kuyifata nageraga kuri studio saa moya za mu gitondo nkahava saa 3 saa 4 za nijoro nahagenze ukwezi kose nta truck barankorera niyo bakoze irashya so icyo gihe wari ukiri mushyashya utaratangira gufata n'ikiyobyabwenge na kimwe so wisanze ute rero mu gufata ibiyobyabwenge ukuntu nisanze mu gufata ibiyobyabwenge sinavuga ngo nabifatiye muri studio no ahubwo umunsi umwe tariki 12 z'ukwezi kwa 8 2011 irangira nari ndi kujya kuri studio hari ahantu nanyuraga hari Django Django ku batayizi ni nk'agashyamba tunyuramo umunsi umwe kuri iyo tariki nkubwiye hari saa moya za mu gitondo ngiye kuri studio nsanga abahungu nka 4 baricaye tunari naniwe ahantu nari mvuye hari kure mbaha chance bimeze bite ni sawa nsanga bari kunywa itabi risanzwe ticara mbona barantambaje kubera ko nari ndi njyenyine nibyo bita gutambaza ku bantu batabizi ni guhereza ukurikiyeho ndi kunywa noneho wowe ukurikiyeho akira ngezeho tunabwo ariko njye narinde kuruhukaho gato ntabwo ari izanyu ngo ngo kuramo ngo imyotsi 2 ngo irahagije okay imyotsi 2 ko njye numvaga ko nta kintu nyine cyantera ubwoba ndavuga imyotsi 2 nkigendera abantu tubatanangira nawe dore ndi mu gashyamba turi 3 ndayifata nkuramo imyotsi 2 ndayibaha ukuntu rero naje kwisanga noneho nywa heroines kuko ibiyobyabwenge ngewe nkoresha n'ibiyobyabwenge bya heroin ni ibiyobyabwenge bikomeye kabisa so mbere yuko tugera kwa aho ngaho utangiye gufata heroine muri iryo shyamba itabi bararigutambaje urarinywa aribwo bwa mbere wiyumvise ute nahise numva isereri nyishe numva ndashonje cyane ari itabi risanzwe ubwo bwari ubwoko bw'irihe tabi ryitwaga intore ni intore ubwo wari ufite imyaka ingahe nari mfite imyaka 19 20 gutyo birumvikana ari ukuze ugeze mu rugo rero mu rugo nta suspect yigeze ibaho sister cyangwa Mary abone ko umuhungu we byahindutse oya ntabwo bigeze babibona mahirwe nageze ntibigeze babibona uko nageze mu rugo banza kunyura muri douche mfata blush ndablashinga enoza mu menyo mu mazi menshi banyarura ibiryo ndarya ntibabimenye urugendo rwa mbere rero
mu ishyamba niho wanywereye itabi. That's good. Uvuye hehe? Uvuye kuri studio. Yes. Studio urahavuye, uciye mu ishyamba, bakunywesheje itabi bwa mbere, urumva ko wari utangiye step ya mbere yo kuyoba. Yes. So urugendo rwakomeje rute rero? Dore nafite inshuti yanjye irambwira ati Damo ndashaka ko uza kumperekeza i Nyamirambo. Kubera ko n'ubundi nari mfite gahunda yo kujya i Nyamirambo uwo munsi, nari mfite gahunda yo kujya muri studio yanjye yitwa Unlimited yakoreraga muri Click. Icyo gihe mvuga ati ndagenda wenda sinde ubure support, icyo rero nambwira gukoropa ndakoropa ariko ankorere track. Okay. Ndavuga ati nta kibazo ndaguherekeza. Turagenda tugeze i Nyamirambo, anjyana ahantu bita mu Rwampara. Kabisa. Aragenda turajyana, mbona yinjiye ahantu mu gapanga, arambwira ati uhagaze aha. Ndahagarara, haciyemo iminota mike mbona aragarutse, ahita njyana ahantu gutya mu rutoki, turicara. Turafata itabi risanzwe iri ngiri ry'intore, arikuramo buriya tabi ririmo imbere, afata agapapuro kumuheha uyu nguyu banywesha fanta, kagapapuro kaba kawufunitse, aragarambura neza, ashyiramo ka gatabi, arangije ashyiramo agafu. Ariko njye nabibonye ko ari gushyiramo agafu, ari kurangiza kuko nabonye ko ari agafu, ari kujugunya agashashi. Agashashi nkitegereje mbona kari karimo nk'agafu, sinabyitaho cyane. Ntabwo wigeze ubyitaho. Arambwira ati okay, iri tabi rifite amategeko. Urakuramo imyotsi 2, umpereze nanjye nkuremo 2, gutyo gutyo. Kabisa. Nukura niwangiza umwotsi, nimbona hari umwotsi ugucitse, nari guza 5,000, wowe urampa 10. Ubwo hari ryari? Hari 2014. Hari 2014. Ati nukuramo umwotsi ukagucika uranyishyura. Nta n'ijana nari mfite, niwe wantegeye bisi kugera i Nyamirambo. Nyine nakurikije amategeko y'ibyo ansabye. Tunkuramo imyotsi. Umwotsi wa mbere nakuyemo ndabyibuka, inahise mbiri byuya ahantu hose, na boxer iruzura. Mbiri byuya ahantu hose, nkajya nihanagura bikanga, nkabona biragarutse. Umwotsi umwe. Ndaruka, ntangira kuruka cyane, ikintu kize mu nda kigahita kigaruka, ikintu kize mu nda kigahita kigaruka. Amaso aragenda aba red, aratukura. Mbiri byuya ubwoba buranyica, ariko nkumva nyine n'izindi ndahandi hantu. Handi hantu navuga nanjye ubwo aho hantu nari ndi muri icyo gihe sinabona uko mpagusobanurira, ko numvaga ndi mu yindi si. Tabi turarinyweye gutyo, ariko ryagiye kurangira akoresheje nk'ibibiriti nka 4-5. Tuko yaratsaga kubera yafu, niko ntangiye kubyinjiramo cyane. Natangiye kubona impamvu yazimaga, ni ka gafu yabaga yashyizemo kahitaga karizimya. Yakoresheje nk'ibibiriti nka 4, nibyo twakoresheje. Yego, ku itabi rimwe. Ubwo mumaze gufata umuzigo wa mbere, wageze mu rugendo. Dusangize gatoya urugendo rwo kuva muri urwo rutoki ugera mu rugo kwa mukecuru. Navuye muri urwo rutoki ndabyibuka, ubwo studio sinari nkigiyemo. Twaragiye tuva mu Rwampara tujya gutega bisi, ubwo turatashye kuva i Nyamirambo ugera Kimironko. Ninjiye muri bisi, ndicara iruhande rw'umumama. Haciyemo nkicara, amasegonda yaciyemo menshi, ni amasegonda 30. Nahise nsinzira. Njyewe nisanze niryamye kuri wa mumama, nawe arandeka, ahubwo ahita nyorosa akantu k'agatambaro yari afite. Noneho akajya abaza wa muhungu twari turi kumwe, se uyu muntu uko ananiwe cyane? Aramubwira ati tuvuye ku ishuri, buriya ashaka kuba ananiwe cyane kubera ko yize cyane. Umumama ntiyabigiraho,
ikibazo. Turataha ariko nyisohoka muri bisi nahise ntangira kuruka cyane. Kuwa munsi ndabyibuka ngeze mu rugo naho narahageze ndaruka cyane. Mama arambaza kuri kuruka wabaye iki? Ndamubwira ati nagiye Nyamirambo bangaburira inyama zanguye nabi kabisa. ndamubeshya. Ntiyabigiraho ikibazo, tuyumva ko nari inyama nyine zikangwa nabi. Ariko bukeye bwaho nabwo abona bigenze kwa kundi, ntabwo ngera arambwira se wongeye urya inyama kandi zikugwa nabi. Ndamubwira ati rega bitewe n'uburyo nzikunda kwihangana byananiye. Ndongera ndaruka, ariko umunsi wa gatatu ahita abikeka. yaketse iki? Yaketse ko nshobora kuba hari ibindi bintu ndi kunywa. Ubwo itabi yari yariyakiriye kunywa itabi nta kibazo, yari yariyakiriye, ariko ubwo noneho abonye ibimenyetso akeka ibindi bintu. yarabonye amaso aratukuye, imitsi yareze, tukabona sinasinze, sinuka inzoga, kumva sinuka itabi rindi. Aravuga ati ibi bintu ibyo ari byo byose hari ibindi bintu ari kunywa. Aranyicaza, mu kunyicaza kuko yari abizi ko mvugisha ukuri njyewe, kubwiza ukuri nk'uko twatangiye ikiganiro mbikubwira, ukankunda cyangwa ukabyihorera, ariko nakubwije ukuri. Arambwira ati muhungu wanjye, ndabizi ntujya umbeshya, ndabizi urugendo urimo iyo usohotse mu rugo ugiye mbara ko tutakiri kumwe, uba ugeze mu bandi bantu. Mbwira wabaye iki, uri kunywa iki? Ndamusobanurira byose, uburyo inshuti yanjye bwa mbere yanjyanye Nyamirambo ikanywesha agatabi bikarangira ndi kuruka nyine. Kubera ko watarabizi, yafashe umwanya wo gukora research ariko njye ntabizi. Gusa nyuma haciyemo nk'ibyumweru nka 2 ya research yakoze iza kumugaragariza ko hari ikindi kiyobyabwenge ndi gufata. Yakoze research yiwe aza kugaragazwa ko hari ikindi kiyobyabwenge ndi gufata, kandi aza gusanga ni ukuri ko sinamubeshye, namubwije ukuri. Ariko aza gushaka research yakoze research ko nyine namubwije ukuri. Research yakoze ariyo kureba cya kiyobyabwenge ni iki, ese ni urumogi. Bivuze ngo yabajije inshuti n'abavandimwe, abandi ba mama. Aza kwisanga rero ari kuganiriza umumama nawe ufite umwana we w'umukobwa ukoresha ibyo bintu. Baza gusanga ibimenyetso ni bimwe, ko kwita amenya ibyo nkoresha. Nyuma yo kumenya ibyo akoresha, none yatangiye kukuganiriza ate? Uburyo yatangiye kunganiriza, mbwiraga ko ibintu ndimo si byiza. Ambwira mwana wanjye, icyizere nari ngufitiye kiri kugenda kigabanuka, ubuzima mbona nakwifuzagamo ndabona atari gushaka kunyereka. Biramubabaza, abyakira nabi, tumara igihe tutavugana. Ariko kubera ko ari no test, umuntu ubikoresheje ahubwo nyine ni nko gushitura imodoka. Urabona imodoka iyo igize ikibazo ukayishitura, iyo uyishituye ihita igenda direct. Ubwo nawe iyo ukoze test kuri heroin uhita ugenda nyine, guhagarara ntabwo bishoboka. So wamaze igihe kingana iki rero ukoresha icyo kiyobyabwenge? Icyo kiyobyabwenge urumva kuva 2014, ubu turi 2024. Ubwo urumva haciyemo imyaka ingahe? 2014 turi 2024, haciyemo hafi imyaka 10. Gira imyaka 10 niba ntibeshye. Irarenga. Urumva icyo nicyo gihe tunatangiye kuba icyo kiyobyabwenge nyikoresha. Ariko haje kuzajya hajyamo amapoze hagati, afata nk'imyaka 2. Ubwa mbere nagerageje umwaka umwe, ndabireka.
birankundira, bwa kabiri ngerageza imyaka 2 birankundira, bwa gatatu nabwo mu minsi ishize nabwo ndabireka ko nabonaga mami wanjye ageze ahantu habi, ararwaye, undi muntu uri kumwitaho, njye turi kumwe, ko nta kazi nagiraga, nta kintu nakoraga usibye kuba muri hafi nyine ashaka iki nkakimuzanira. Ati ninjya gukora ibi ntabwo biri butume mu mwanya mami wanjye, kandi ari mu bantu nakundaga cyane cyane. Rero amaze kwitaba Imana ubwo narushise, mbona ko nta kindi kintu kiri butume ntuza. Uwo munsi mbimenya, dore ndabyibuka, nahise mpamagara icyo bita amakode, ko uhamagara bakaguha kode yabyo ukagenda ahantu runaka ukabifata. Naragiye mpita mfata amapaki 5 ya heroin 5, ngura selenge z'abantu ba diabetike, insuline, ndabikoroga, tunagahinda kenshi, mbona nta kindi kintu kiri butume ntuza, kiri butume numva ndi free, ko nari mfite ibitekerezo byinshi, kuko nahise nanuka, nataye nk'ibiro nka 20 kabisa. Umuntu wandebaga wari wambonye ejo akambona n'uwo munsi yabonaga ko byahindutse cyane. Tunarabikoroze mpita nizirika, turabona izi nishinge tunagiye nitera, uri kubibona hano. Tundabyitera, ndibyibuka nkimara kwitera, nahise numva ibintu biturutse mu maguru bigeze mu bwonko, nahise manuka nikubita hasi, no kumara umunsi ntariye, kubera ko nageraga ku meza peti nkayibura, nkumva nabuze amahoro, numva nta kindi kintu kiri butume ntuza usibye kuba ndi bukoresha icyo kintu. Naho ngaho rero nongeye kurishita, nsubira kuri bya bintu. Ubikorogesha iki? Tubwire process yo kwishyira muri serenge. Nimba nta kibazo ndabigusobanurira, kuko nakubwiye ko nkunda kuvugisha ukuri, kuko mba nzi ko neza ni nkubwiza ukuri wowe uramenya, umenya uwo uri we, umenya uganira nawe. Ufata ako kantu k'agapaki ka heroin, kaba ari gato cyane, mereza ko ako gasaro behind aho ngaho k'umweru, not thank you. Urabona ka abantu muri kwitegereza muri kamera, aka kantu urakabona, kani kanini cyane, ako ni kanini byataye. Rero nadufashe ari 5 n'agafuniko k'amazi, urakabona, dushyiramo, gushyiramo, ubundi uhita ukoresha amazi bisanzwe, ubundi ni nko kwiyahura. Nakoresheje amazi asanzwe, kandi urabizi amazi asanzwe ubwayo nayo ni mabi, afite amamikrobe, afitemo ibiki, ugiye kubyitera mu mubiri. Nakoresheje amazi asanzwe, nshyiramo ka gafu, ndangije mfata selenge yanjye, iba ifite ibipimo, hariho 10, 20, 30 kugera ku 100, nshyiramo 20, amapaki 5, ndangije nshyiramo ya 20 y'amazi, ndakoroga, uhita ufata agapamba kari butume kayungurura yafu na y'amazi, ntize kuziba, rwa rushinge rwawe rutaza kuziba, urimo urakurura ya heroin yawe. Ndashyiramo, ndakurura, ndizirika, maze kwizirika. Ubwo ipamba ijya ku rushinge, ijyamo imbere? Ijya ku rushinge, umutwe w'urushinge, ku mutwe w'urushinge, aho uri bwitobore, hahandi uri bukoreshe witobora. Noneho ugashyiraho kuri ya fu wavanze n'amazi, ugashyiramo ka gapamba, ubundi ugacomekaho gashinge. Ni ukuyungurura, ni filter, noneho iri butume iyungurura kugira ngo rwa rushinge rwawe rutaziba. Maze kubikora, ndizirika, maze kwizirika, umutsi uraza, ku bw'amahirwe ndawufata, ko hari igihe ugira ibyago ntuwufate, ugahita utera mu nyama, akaboko kahita kabyimba,
bw'amahirwe ndawufata do nahise ngwa nka overdose ko nahise nikubita hasi mara nk'isaha yose ntazi ahantu ndi utazi ahantu uri so ubwo ni shite wagize kuko wari wabuze umubyeyi wawe sorry kabisa kubw'ibyo ngibyo none umuntu yagufasha ate kugira ngo byibuze basi level y'ahantu wari uri ese nk'igabanuka ese ukeneye ibiganiro ese ukeneye iki kugira ngo byibuze basi urubona umusore ntacyo utwaye muri igicumba ufite ubwenge warize umuntu abashije kuba yagufasha yaherahe ahantu numva njyewe icyifuzo mfite ubufasha umuntu wese uri gukurikira iki kiganiro yashobora kuba yampa buri wese agize sapoti atanga kuri we mfasha ni igikorwa cyiza yaba ntabaye yaba nkuye mu rwobo rwuzuyemo intare cyangwa se inzoka nyinshi zigiye kundya ikintu nkeneye bwa mbere nkeneye rehab ukeneye rehab kuko hari benshi twagiye tubona ku mbuga nkoranyambaga bavuga the same issues yo kumva ngo bakeneye rehab bajya no muri rehab bakongera bakagaruka bagasubira muri bya bindi ese we ni ikihe cyizere wahereza byibuze abazareba kino kiganiro cyawe bakanaguhana support ese ni iyihe migabo n'imigambi mu gihe wowe ubwawe uri kurekarama kuba bagusapotinga kugira ngo byibuze basi ibyo biyobyabwenge uri gukoresha ubu kano kanya bise nk'ibigabanuka wenda ubu kano kanya warabiretse ariko uracyafite icyo bita attraction kuba wabijyamo ese ni ikihe cyizere wabaha ko ibyo bintu nibura nko kuba guhaye support kutazabisubiramo nk'uko nakubwiye njye nkunda kuvugisha ukuri yego icyizere njyewe nawe nabaha nuko nzi ko neza mfite abenshi bagiyeyo bakagaruka yagaruka iryo joro yagarutsemo agahita bisubiramo njye nakubwiye ko ntigeze mbona amahirwe yo kujya muri rehab yego murasaba Imana buri gitondo uko mbyutse isengesho rya mbere nsaba Imana ko yamfasha nkabona umuntu akanjyana kwa muganga nkivuza ndahera ko ntakongera kuba natekereza kuba najya muri ibyo bintu kuko ubwabyo nabaga mfite ububabare bwinshi ndeba kuresisita kongera kuba nafata ubwo bubabare bwabyo nkabona ntabwo byakunda kuri njyewe icyizere cya mbere ni umutima wanjye ubufasha bw'umuntu uwo ari we wese azampa njyewe ngomba kubuha agaciro nkabwubaha kubera ko bigomba kumfasha ningenda nkavuzwa bakampa iyo miti ntabwo nabona uko mbikubwira mfite agahinda kenshi